mana y Rwanda ingoma yawe yogere hose wowe ni mana bagwizi byiza rukira bavandimwe nanone duhuriye mu kiganiro cyacu cy'umwaje w'urwanda w'abanyarwanda hano ku rwanamiza turabashimiye kandi tunasuhuza tubashimiye ibitekerezo byanyu mwakomeje gutanga tubashimiye ukuntu mudukurikira byuka duhe imbaraga zo gukomeza kurenga ibiganiro nk'uko twabasezeranije mu kiganiro gishize bigizwemo uruhare n'uwo twaganiriye twa gisiga twabwiye ko tuzababwira ibyanjye n'iby'umutiba wa kimara cya rurenge uko bakaba ku ijuru akaba ari umutwe w'icyigisho tuba duti umutiba wa kimara cya rurenge ukabakaba ku ijuru aha rero turabonamo kimara cya rurenge kandi tuzi ko rurenge ari mwene nkubashyerezo na gasani kandi akaba ari mwe na kazigabwa tukabonamo rero ko haza kuvukamo kimara cya rurenge nara turaze kubona ko hari umutiba waje kubakwa na kimara cya rurenge umutiba ukaba warakabakabaga ku ijuru aha rero turaze kubona ibintu bitangaje bijyanye n'ibintu byeremeza ko rwose umurage w'ibanze nko twavuze irage ry'ibanze ry'Imana ryabitswa no mu Rwanda nk'uko twakomeje tubivuga muri iki gitekerezo turasangamo ko ibintu byinshi yenda twizera mu bitabo cyangwa se twemera mu bitabo nka Bibiliya cyangwa Korowani usanga bifite umwimerere n'ubundi aho irage ry'ibanze ryatangiwe ku buryo byashyirwa mu bindi bintu mu yandi mateka cyangwa se mu yandi makuru akwiye gutanga umwimerere nyirizina w'ibyo dusoma mu bitabo twita bitagatifu nk'ubu iby'umutiba mu kirwara n'umutiba wa kimara cya rurenge wo urasobanura ibijyanye n'ibyo twumvise by'abantu bigometse mbere y'umwuzure umwe dusoma muri Bibiliya none nyuma abantu bakaza kurimbuzwa umwuzure ibyo ngibyo iki gitekerezo kibumbira hamwe kinongeraho ibyo twumvise by'umunara w'ibabiri nabyo kibishyiramo none rero kigashyiramo iby'umwuzure n'iby'uwo munara w'ibabiri byo bibumbi hamwe muri iki gitekerezo cy'umutiba wa kimara cya rurenge tubyumve neza abavuga uwo munara hano mu Rwanda ni umutiba ariko turaza gusanga ko ari umutiba wari wubatse atari kudakoreshejwe imbingo cyangwa se imihahuro by'andi muzi ahubwo ni umutiba wubakishije ibyuma n'imikwege kugera ku ijuru kandi twabonye ko ngo ni umutiba wa kimara cya rurenge kandi rurenge twamubonye ni wa wundi rwa rurenge rw'ibanze rwabikijwe amabanga y'Imana ariko twibuka ko twaje kumenya ko twarabibonye mu bi cyatuzanabona mu buryo bwisumbuyeho mu bisekuru by'abantu by'ibimanuka by'ibanze mbere twabonye ko rurenge abirimo n'akazigaba ariko tugiye kureba ishami rya rurenge gusa ngo twumve aho kimara afatira uza gukora umutiba ugera ku ijuru rurenge rero ni mwene nkuba na nyirankuba akaba yararongoye mwishywa we nyirabasinga babyara na jeni na mungwe babyara n'umukobwa witwa nyirazuba abakomoka ku nyirabasinga niwe wamenyekanye ku izina ry'abasinga mu gihe inzu yabo y'ubwami yamenyekanye ku izina rya rurenge nyine baba n'abarenge rurenge rero bakomokaho wakomitswe n'ubwo bwami niwe waragijwe amabanga y'ibanze yo mu irage ry'ibanze nk'uko tubivuze rero rurenge yabyaye jeni na mungwe mungwe twakomeje kuvuga igihe kirekire wenda tutarasimbuka jeni rya rurenge we yashakanye na nyirampundu babyara nyamususa ariko utari nyamususa ejo bundi ubwa nyamususa wa gihanga tuzi yari mu banga ni nk'uwa mirongo nawe babyara nyamususa wa kera
babyara na Rubunga, babyara na Ushagawe, babyara na Serubuga, babyara na Musumba, babyara Renge wundi wa kabiri ubwo babyara Ndagwibihe, babyara na Semabumba nawe wakire kwa nyuma tuza kubona undi babyara na Nutwa Ngomijana, babyara na Mbatezingabe na Ntezibanze Musando kwagagaza babisha ndarwubatse muzimanganya nawe wakera asa nababyaye abana 12 uwo jeni rya Rurenge rwibanze uwo na jeni wibanze nono uvindi mwe na jeni rwe mungwe ariho tunagira ngo tubibone neza mungwe mwene Rurenge we yarongwe witwa Kanaka wakabeja babyara na Jambwe babyara na Kirima ariko mu tuzi no bise Kimari Kirima waje kwitwa Kimari nacyo cyakira ariko kuko babaye bakimari benshi nono Kimari usibye nyine ubwo ngo kana usibye Jambwe Kirima ariwe Kimari na Gasinga na Kimize Miryango na Mugenga Bihe na bakoranigomwa na Sebarundi na Nyirumuringa w'umukobwa abo ngabo nibo bandi bana babyawe na Mungwe mwene Rurenge ababiranye na Kanaka kakabeje twaje kubona rero ko Mungwe yarazwe inkanda ya nyirakuru Nyirankende yaje gutuma yishyira hejuru bituma ava mu ntango y'ubumwe ya ntango y'ubumwe twise ntango yari y'ubumwe nyine ya indetrekoga ku musozi wa Kigali ayivaho ayo ntangiro yo kugoma kwe akishyira hejuru nanone rero tujye kubona uburyo usibye guhuza ibya Mungwe n'abantu babigometse mbere y'umwuzure na nyuma yaho bimwe musomo bibiri by'umunara bibabiri binasanga na bya binumva ngo wigometse na Lusuferi wishyize hejuru agasanga ishaka gusumba isumba byose ubisanga muri kitegezo cya Mungwe kuri usanga ku kibumbe hagati cyumbe hamwe ibijyanye n'iyagi ry'ibanze twabonye ko riri hano turero ukuntu uwo Mungwe waje kubyara Kimari noneho Kimari bariko bakwitwa ngo Kimari cya Rurenge ubundi ni Kimari cya Mungwe wa Rurenge iyi ariko babahera kuri Rurenge nyine wibanze ariko mu byukuri ni Kimari cya Rurenge ndako ni Kimari cya Mungwe wa Rurenge doroko igitekerezo kibivuga twakita mu buryo bw'umwimerere w'ibyo twavuga mu byo musoma muri Bibiliya doroko kivuga ngo kera mu gihugu cy'abarenge abantu bari abanyabwenge cyane bari bafite ubumenyi bwinshi bagakora byinshi hariho n'abapfumu n'abahanuzi babamenya hariho abavubyi benshi ndetse n'abazi gucubya imirabyo ariko kiruta byose abarenge bari baravumbuye uburyo butuma abantu batinda gusaza by'umwihariko abami babo kuko iyo bagiraga mu kwerere bagombaga kungana batyo ntibasaze kugeza igihe urupfu ruzazira gusa ngo mbere icyo gihe nta muntu warwaraga nta n'uwagiraga impanuka nta n'uwakomerekaga murumva ko bihwanye na byari twumva bya mbere mwuzura abantu ba mbere mwuzure bava ko bamaraga imyaka igera ku gihumbi bararamaga cyane kandi bakaba bafite ubwenge bwinshi cyane buruta nyine abanyuma ariko nubwo byari bimeze bityo kuri abantu ba mbere bo mu gihe igihugu cy'abarenge ngo nubwo byari bimeze bityo hariho abaruzi benshi cyane cyane abacuraguzi n'abacurinyi ngo umwami Kimari cya Rurenge ngo ni Mungwe ngo niwe wabaye umwami wa nyuma mu nzu ya Mungwe ndetse we yari yarabonye umuti w'urupfu n'imitsindo y'ubuto budashira ndetse n'ubuzima buzira umuzi yari umupfumu umuhanga ku buryo ashoboraga no gutereka no gutegeka ikirere uko abishatse bari abahanga nyine bazi by'ikirere ba mbere y'uwo mwuzure nk'uko muzi muri Bibiliya ngo ariko yaje gusinda ashukwa n'imbaraga ze ahinduka umwami mubi aba umwami mubi niho twanabonye ubumva kuba umwami mubi nibyo bavuga mu byo wenda hano bw'ibitekerezo by'u Rwanda aba umwami mubi utakiri ku ntango y'ubumwe ngo nuko umunsi umwe abahanuzi bitwa Ubukara abo nabareba kure ngo biyemeza kujya ibwami kwa Kimari kumubwira ko natisubira ngo areke imirimo ye mibi agiye gupfa kandi igihugu cye cyose kikazatukombera
kimara byumvise aseka wahanuzi maze arabaza ati umva ko ari kimara cyamungwe ati mubona nakicwa niki abahanuzi bati uzazira imvura y'umuhindo kimara rongera araseka cyane maze aravuga ati ubwo mbimenye nanone ibyiza ubungiye kubuza abavubyi bose mu gihugu kongera kuvuba imvura kugeza igihe giye ubwange zongera gufata umwanzuro wo gukingura ijuru imvura ikongera kugwa ubwo agira ngo atazazira imvura y'umuhindo rero none rero yaje kugomo kimara cya mungwe wa rurenge aza gutera no mu ijuru ngira umwe za kimara cya rurenge zikwiza itegeko ry'umwami mu gihugu cye hose ko nta muvubyi uzongera kuvugusha imvura kereka hatanzwe uburenganzira kandi uhagarikiwe n'umwami ngo igihe byamenyekana ko hari abavubyi bagerageje gufasha abaturage bakabavugushiriza imvura rwihishwa yavuze ko uzabigerageza itegeko ari uko azicwa n'igihugu yaba arimo kikaba cyatsembwa akarere yarimo kimari amaze gutsemba abavubyi mu gihugu aricyo babigerageje none amapfa aratera abantu n'inyamaswa batangira kubura ibyo kurya n'ibyo kunywa abantu batangira kwivovotera umwami wabo kimari kimara bibonye aricyo yiyemeza kugushuriza abaturage be akavura gake kugira ngo bigabanye umubare w'amapfa n'abapfa ariko abigerageje biramunanira yagize ngo aba baduhuri yagusha akavura gakeye abigerageje biramunanira akora uko ashoboye kose ikirere cyangwa kugusha n'agacu n'agatu kugaragaza agacu k'imvura kimaye n'abahanga be bakora uko bashoboye ngo bagushe imvura nabwo birananira na pe kimari akomeza kugerageza abacu nibe arabahamagara bari basigaye baragerageza biranga akoresha amahembe kugira ngo arebe ko yagusha akavura biranga none ashaka ku buryo ngo yakora kwizi mu mwami wo hejuru Imana inkubashyerezo n'abatware be bari ku kigega cy'imvura ngo bare kuri imvura igwe mu gihugu cye ariko ibyo yakoze byose bibi by'ubusa kugeza kimari azibukiriye igihe kimari yaramaze kuva ku izima amaze kwemera ko ubucunnyi bwe bunaniwe umwe mu bajyanama be amugira inama yo kwambaza abakurambere be akicisha bugufi imbere yabo agasaba imbabazi ibyaha bye kugira ngo bamusabire imbabazi umwami wo hejuru nkuba Imana zube nkubashyerezo uramubwira bati aha noneho imvura yabone kubikoza utyo ariko kimari ntabwo ari yiteguye guca bugufi imbere y'uwo ari we wese nibwo bwikomeke bwe ngonetse n'imbere y'umwami Imana izuba nkuru bashyerezo ngo kimwe n'imbere y'umukurambere we rurenge rwibanze ntagabishakaga yura mambo kimari igi inama yo gutera mu ijuru kwa shyerezo kugira ngo amukure kwizima umva bwa bwikomeke rero ngo amurekurire ibikoresho bituma ategeka ijuru n'ikirere bityo ubasha bwe kugusha imvura no kuvusha izuba bijye mu maboko ye noneho kugira ngo ajye abikorwa ashatse ajye abugusha imvura uko ashatse navusha izuba uko ashatse nibwo rero gutegura umushinga wo kubaka umutiba muremure cyane ugira ku ijuru umutiba wo kwanya ubuhanga w'ibyuma biboheshejwe imikwege bifatanijwe n'imikwege bigera ku ijuru kimara n'ubwo byamutwaye umwanya munini wo gutangaza umwanzuro we ati ngiye gutera nkubashyerezo mwambura ibivubisho bye ubutumwa bujyanwa mu mpande zose z'igihugu bumenyesha buti umwami ari gutegura ikintu kitigeze kibaho kuva isi yaremwa imitwe y'ingabo yose niyihutire kujya ku mwami mukuru kimari imara kandi imara ni hariya mu muri za bwana mukari mu ntara y'amajyepfo hitwa imara ngo bajye imara niho umurwa mukuru wari uri ngo kandi abakuru b'ingabo bashaka abasore babatoze iby'intambara nuko kimari ateranya abahanga be bose mu by'ubucuzi no mu by'ubwami bwe bo mu bwami bwe abatiga kubaka umutiba muremure cyane ugera ku ijuru kimara asaba atyo asaba abantu be gukora icyo kintu kitari cyaragize kibaho mu isi munsi y'ijuru ngo nuko bakoresha ububasha n'ubucunnyi bwabo
wubaka umutima muremure mu gihe gito uburubatswe agasongero kawo gakaba kaba ku ijuru. Muri icyo gihe rero ingabo nazo zari zarateranijwe zirimo zitozwa iby'intwaro nshyashya zitari zimenyerewe, ubwo zari zakiri imbuzi, zari zikozwe mu byuma muri iki gihe bitakiboneka. Bahitamo uburyo butandukanye bwo kurwana no gukoresha ubuhanga no kongera ubumara izo ntwaro zabo kugira ngo zishobore guhangana ku buryo ubwo ari bwo bwose n'igitero cy'abarwana bo mu ijuru. Igihe imyiteguro yose yari imaze kurangira n'abagabo b'ingabo bamaze kwiyerekana mu myitozo biyereka umwami, Kimari ahita yerekeza ingabo ze ku mutiba. Noneho rero umutiba wari wubatswe mu buryo ngo buzengurutse bwa muviringo, uzengurutswe n'imbariro mu buryo arizo ingabo zuririragaho kugira ngo zigere ku ijuru. Izi zari ingabo nyinshi cyane kandi zikomeye. Abantu barurenge bari abantu banini b'ibihanda banini, ariko rero ingabo ze zo zari ibindi bindi. Urumva ko niba usanzwe abantu mu gihe cy'abarenge bari banini cyangwa se bambere uwo mwuzuri bari bihanda, aha bari mu ngabo bwo bari bihanganye birenzeho kugira ngo niba abantu nake mujya mwumva. Ngo ikivunge kinini cy'abantu rero cyaraje giteranira ahazengurutse umutiba kugira ngo bihere amaso ibyo kugabwa kw'izo ngabo zikomeye n'intwaro zazo zikomeye. Izo ngabo zitagira uko zingana n'imyambaro yazo ngo yarabagiranaga cyane, zirazamutse rero zurira umunara ziteye mu ijuru. Ariko mbere y'uko bazamuka bateye, Kimari yabanje gusobanura rubanda impamvu y'iyo ntambara. Uyumve impamvu y'iyo ntambara, nk'uko iteka n'ubu ntambara zigiye kuba, umwami cyangwa perezida aragiye asobanura kuri televiziyo impamvu y'iyo ntambara. Mwabibonyeje ubundi ko Putine yabigenje avuga ibi ntambara ye gituma agiye gutera Ukraine. Na Kimari rero yasobanuye impamvu ayisobanura abaturage agiye gutera impamvu y'iyo ntambara agabye mu ijuru. Kimari agira ngo yumvishe rubanda rwe impamvu y'iyo ntambara aratangira ati, uyu ni umunsi ukomeye ku mwami no ku gihugu, ukaba n'umunsi ukomeye ku bantu bose b'umwami Kimari cya Rurenge. Ati murabizi Nkuba ya Gandhi ya Nkuba yagundiriye imvura aye mu mwami wanyu, none ubu ingabo zacu zigiye mu ijuru kumutera no kutuzanira icyo twimwe kandi tugifitiye uburenganzira. Ko Nkuba afite ibimukwiriye, ni mpamvu ki abuza imvura kutugwira kandi imvura ari ya buri muntu wese? Niyo mpamvu rero umwami wanyu ateye Nkuba kandi nimara kumutsinda, Nkuba ntazakomeza kuba umwami wo mu ijuru no ku isi, ahubwo jyewe Kimari nzahita mba umwami w'ijuru n'isi. Atangije intambara rero. Reka rero Kimari n'ingabo ze ururimbariro z'ibyuma zari zikoze uwo mutiba. Mu gihe ingabo ze za mbere zari zigeze hejuru zitangira kumena ijuru kugira ngo haboneke umwenge munini utuma zinjira mu ijuru. Ubwo ni hariya h'ubururu rero ameze nk'urutare ku ijuru. Ngo igihe zikiri muri ibyo zihonda ku rutare rw'ubururu rwo ku rukuta rw'inyuma rwo mu ijuru, ibishashi by'umuriro bitangira kuzenguruka wa munara. Barakubise bamena ku ijuru, ibishashi bitangira kuzenguruka wa munara. Ngo kandi mu kanya gato bitangira kuba imirabyo ihuma amaso, ikirere cyuzuramo urusaku rw'ibitwaro bikomeye no guhinda kw'inkuba gutangira kumvikana hose, ndetse n'isi itangira kunyeganyega. Umutiba rero utangira gutigita no kunyeganyega no gukaka, maze umuriro wo mu ijuru utangira kukotwa. Umutiba wa muriro wivanga n'umuriro w'intwaro z'ingabo za Kimari kuko zari zikoze mu byuma, maze ku gasongero kawo hazamo birimo iby'umuriro by'amabara menshi bimeze nk'umukororombya mu kirere. Bigeze ubwo intwaro z'ingabo za Kimari zishyuha cyane ku buryo kuzifata byari bitagishoboka. Ni uko intwaro barazirekura zarabashyuhanye mu ntoki, zitangira kugwa zimanutse hejuru ku mutiba, nyuma zigakurikirwa na ba nyirazo nabo bahubuka.
uko ingabo za kimari zabukaga zihukana zihuka mu kirere imyenda yazo nayo irabagirana ya yindi iretangiye gufatwa n'umuriro bityo nayo ikomeza gukongeza ikintu cyose ikozeho mu gihe gito umuriro wose urahura ufata no kubutaka maze akikije umurwa hose hahinduka umuriro namara ahitwa imara nyine twavuze namara kwa umurwa mukuru namara ubwayo ihinduka umuriro gusa bidatitse nanone haboneka ikindi kintu gitangaje gituma abantu b'Imana abantu bo kwa kimari bahera mu rukubo mu byasaga naho amazi yose yo mu ijuru ari kwisuka hasi kuko bari batubuye bya ngo bya bibindi Imana yahunikaga ihunikama imvura noneho bituma ya mazi bya bindi batoboye atangira kwisuka hasi yitura mu bibaya no mu misozi bitere kumva ari mazi yekire cyane iri nko mu matanke itagwa nono igwira rimwe yitura mu bibaya no mu misozi maze yo mazi yikubita mu murwa ku mpande ho zose z'umurwa mara yagwa ahagwira icyarimwe niki cyari cyabaye rero za ntwaro zikomeye za kimari cya Rurenge n'ingabo ze kandi na kimari yarimo muri zo ngabo ngo zari zashoboye zo ntwaro zashoboye gupfa muri juru ariko bari banatoboye bya bindi binini byarimo imvura maze yo mazi yaramaze imyaka myinshi ateranira muri byo bigega amonekira rimwe ngo nari maze kubivuka umwuzure wayo urabanza wibasira umurwa mara ubundi ukwira isi yose umwuzure ibitaratwawe n'umwuzure bikongorwa n'umuriro waturutse ku mirabyo yatewe n'intwaro za kimari zacukuraga ku ijuru igihe intwaro ze zacukuraga n'intwaro zabo bacukura bigashya byose ibidakongowe n'umuriro w'izo ntwaro na wa muti wagurumanaga byatwawe n'amazi amazi atangira kuzura hose ahari ubutaka anatwara ibintu byose biri mu mabanga y'imisozi nuko uko imirabyo yakomezaga kudogereza niko ikirere cyarushaga gushyuha ikirere kikarushaho gushyuha nkuko bimeze ubu ingabo zikomeza guhubuka uko ingabo zakomeza guhubuka no guhananuka muri urwo ruvange rw'intwaro imyenda nibyuma byubatse umutiba nyine twabonye ko ariko ubushyuhe bwarushaho gushyuhisha ikirere ahantu hose gashyuha umutiba nawo ubwawo utangira gukaka utangira kwizunguza uva ku ruhande rumwe ujya ku rundi ubwawo bukabije gukwira hose ku baturage ba Mara n'abakikije abantu basakuza bati umwami wacu ari he umuyobozi wacu ari he ninde uri butubwire icyo twakora ninde uri budutabare ariko nta muntu numwe waruhariwe kubatabara kimari yarakiri mu mutiba wariho ugurumana yarakirwana umuhenereza ariko ingora yagifite imbaraga zihagije akiriyeregeze gukumira umuriro ariko ingano yawo yari ikibazo gituma bidashoboka ko akomeza guhagarara hejuru umutiba wari mu ukora hirya no hino ngo nyamara byagaragara ko yanze kuva ku izima ku buryo yari yagihamagara mu ijuru ati niba muri abagabo nimusohoke turwane niba muri abagabo nimuze niko intambara zose zivuga umuntu abarwana barinda batsindwa ngo batemere ko batsinzwe bakiyita abagabo ngo ariko nta n'umwe wigeze mu ijuru usohoka ngo asohoka uretse amazi yaturukaga mu bibindi byo mu ijuru bitega imvura yari yatoboye bigatuma imvura yari imaze ibihe ibihumbi itagwa noneho imanukira rimwe nta n'umwe kandi wigeze asohoka ngo bahangane kiretse nanone inkuba n'imirabyo ubwo noneho byasaga naho amasoko y'ikuzimu yazibutse maze amazi aturuka hasi ahura n'aturuka hejuru aromatana yanga kurekurana muri ako kanya kandi nanone n'umuriro wo hasi w'ikuzimu handi hasi bita muri nyina gongo hasi muri nakowa nawo warazamutse uhura n'uwaturukaga hejuru nabyo byanga kurekurana iby'umuriro n'amazi
byakurikiwe no kugwa ku mutiba wa kimari ukabakaba kwejuru bibishyano rikomeye ku buryo bamwe mu babibonye batabashaga kubisobanura kandi aho uyu mutima waguye no gucumba kwawo hacukutse icyobo kinini cyane ku buryo naho isi yasamiye kugira ngo iwumire yaje kwasama kugira ngo iwumire inenirwa kongera kuwubumba ahubwo bigaragara ko icyasamye na magingo naya aho nimara cyangwa nawe tarunazi ngo kandi muri ako kanya gato umurwa wa mara wazimu wamizwe bunguri icyakora ubanze umurwa w'ibibi warashariye isi kuko ngo ubwo isi yatangiye kubabara munda no kugira yakumuriro munda isi yatangiye kugira iruka umuriro w'igikoma mu kirere wagira mu kirere ukahurura n'imirabyo yari ikiri mu kirere maze kurabya kwayo nabyo bikamera nk'amazi yo hasi no hejuru byanze kurekurana ngo imisozi irasatagurika iraturagurika irambarara hasi kubera imitingito guhinda kw'iyo mitingito gukwira isi yose mu kanya gato amazi abirahita aza ayirengaho arayitwikira mbere yo kujya kurengera no ku misozi yari yakomeje guhagarara imisozi yakomeje guhagarara ayo mazi yari ayirengeye ngo kimari yari yakoyokanywe n'amazi abira nuko ajya ajyana na wa murwa we w'ubugome waciro witeka ari wo mara niyo mpamvu mvuga ngo ahantu habaye imara harashize inyuma na Ruganzungu yaje kubatera agira imara ariko ni mbere ni murwa mara wepfiyo ngiyo muzabwana mukari wari warabaye imara niyo ngo wabaye umugani wo gushira kw'ibi no kurimbuka wo murwa mukuru rero wacyo witeka ruwa mara n'indi migo yose itsembwaho muri uwo buryo abari bayituyeho baratikira barazimira ndetse n'igihugu muri rusange kirashwanyagurika yinduka nk'urukoma rwa nyagiwe n'imvura amahindu aharokotse na ahantu hake h'ubutaka n'uturwa twiburwi za gishari n'andi hake mu babizeho ni majyepfo mu ntara y'amajyepfo burwi gishari n'ahandi hakeye ngo niho harokotse ngo nyuma y'igihe haza indi sinshya amazi atangira gukama bwa butaka bwari bwasigiwe bwari busigaye butararengewe buregerana n'ubutaka bushya bwarimo buza ngo ikintu cyose gifite ubuzima aho kiri hose cyari cyapfuye ngo usibye cyari buhanga mu gihugu cy'umwami igihanga wa mbere ngo ni igihugu cya Rurenge ndako cya Jeni bite nuko watari yaragomye nka Mungwe ngo ibyarukutse ni cyari buhanga ibuhanga hariya twabonye mu murwa wa kwa Jeni ngo nibyo byarukukiye kuri muhabura rukuge ibyo byarukutse ngo nyuma yo kumwuzure ukamukiye ku isi ngo ibyara ahandi hose ku isi byatsembwa n'umuriro cyangwa amazi harokoka ibyarokokeye ibuhanga nabyo byarerebye ngo hejuru ya muhabura rukuge rukuge umve runkuge kuge n'ubwato bunini cyane ngo hejuru ya muhabura rukuge kugira ngo iyi muhabura rukuge nyine niwo aba mu bya bibiliya bita ngo umusozi ararati ngo inkuge ihagaze ariko hano mu Rwanda avuga kuri muhabura rukuge ibyarokotse niho byarokokeye kuri umusozi muremure wa muhabura rukuge aha rero murumva ibyo kurimbuka ngo ku isi ya mbere yatewe n'ubwigomeke bwa kimari cyamungwe muri make ariko wa Rurenge aha rero aratugaragariza byinshi cyane ku bijyanye na rya ragi ry'ibanze uko twabivuze bikerekana na bya bindi bizwi mu bwiru bw'u Rwanda yuko isi ngo munda yayo buryo harimo inyundo bamwetegera ushobora ariko ni inyundo ngo izengurutse gatandatu isitera igi yatera igi ngo niryo rirema iby'icyo gihe aha rero
nyuma yuko iyi ryibyashinzwe na kimari cya mungwe na bwa bwegomeke bye rirangiye rirangijwe n'uyu muriro n'umwuzure abatutse kwigomeka niho ubwo bihe bitandatu biba byuzuye kandi bihe bitandatu kwabonye ko ari ubwami bungana n'1,360 wakuba gatandatu bingana n'ingabe y'imiganura 260,000 ubwo ni cya gihe kiva muri cya gihe cy'ingabe y'imfizi kikaza kugera mu mwaka hafi muri 260,060 ubwo hajya gutangira ingabe nyarushara niho igiri ya mbere ibyaryo byari birangiye noneho isi iteye irindi gi byagomba kubyara ibindi bishya bijyanye n'ingabe ya nyarushara. Aha rero niho twabonye ko isi ngo itera igi igice cy'ejo kikaba ijuru icyo hasi kikaba ikuzimu icyo hagati kikaba ubutaka ariyo twabonye ko ari ingabwe ariyo L. Aha rero muri make iby'umutiwe wa kimari cya Rurenge twabonye ko uhuza byinshi mu bivugwa enda kwa soma bibiliya mu gihe cya mbere umwuzu usanga ko bihwanye ahangaho biraduhuriza rwose ibyaba mbere umwuzu w'abaramaga n'ibyo umwuzu wabaye n'ibyo baje kubaka nyuma umunara wiswe uwa babiri ndetse n'ibyo abandi bantu bigize kwigomeka ngo bagashakana ngo abana b'Imana bagashakana n'aba bantu ngo akabyara ibihanda n'ibihanda biravugwamo ari byo byari ngo byari binini cyane fite metero nyinshi cyane baje kwita n'abantu naki buri make by'ikitekerezo kibivuga ibyo mwuzure kivuga ibyo umunara bava ku isi hose giye bihari hari bakoze ubushakashatsi babona ko ku isi hari ibitekerezo bigira kuri 200 bigaragara ko ibyo mwuzure koko byakuri isi hose kuri abantu hose bafite mu mico hose no mu ndimi zose ariko hanga mu Rwanda bigomba kuba bafite umwihariko bitewe n'uko bijyanye n'ibyo mwirage ry'ibanze bijyanye mu kuri no kwigomeka kwa mungwe byo kuva ku ntango y'ubumwe. Nyuma yaho rero isi yagiye itera amagi nyuma y'ibihe bitandatu ushobora gusanga ko n'uyu munsi hari igi rya nyuma rigiye kurangira ngo twagiye tubivuga rirangira muri 2028 ku buryo ashobora nyine kurangira iyo si y'ubwiru irangira ry'ibihe mu gihe abisi bakomeza kwigomeka nka mungwe batakomeza kugendera ku ntango y'ubumwe bakayivamo batayigarukamo bazahura na bya byago byorezo byarugwiza kurinda kugeza ubibakanguza kugira ngo bagaruke ku ntango y'ubumwe bigaye baze ku musozi Siyoni kugira ngo bashobore kurokoka amakuba n'ibyago bitabaye ibyo abatuye isi batokombera nk'abo kwa kimari cya Rurenge. Murakoze rero dushimiye na gisiga twibukije ko iki gitekerezo twateganyije ko tuzagitanga ariko ntitugitanga tubabyibagiwe ariko tukaba tugitanze. Murakoze cyane rero nawe utaha Imana ihe umugisha. Mana y'i Rwanda ingoma yawe yogere hose ore ni mana bagwize ibyiza rukira. Mana y'i Rwanda mana y'i Rwanda mahe rutsindira ubukenya n'ubukingo buke mana y'i Rwanda ingoma yawe yogere hose none ni mana bagwize ibyiza rukira rutsindira ubusa yayo rusindira umwanzi wo mu kirambi n'umurozi uvuka ishyanga mana y'i Rwanda mana y'i Rwanda ingoma yawe ingoma yawe
bagisha gabo maze twishuke rwandumbu maze twishuke mu rwandumbu banayirwanda